Murakoze nitwa Clementine Mwihoreze aba ndo umunyamuryango w'itsinda abajyamugambi by'umwihariko nk'abari nanjye guhagararira iryo tsinda abajyamugambi ubwo twarigiyemo buri wese afite imbaraga nke y'ubushobozi bwari buke cyane twizigamaga igiceri cy'ijana Intego rero yo kugira ngo ibyo ngibyo byose bikorwe cyangwa se n'intumbero yaho dushaka kugera turajya tugira uruganda rukomeye kandi abakozi barwo babe ari abanyamuryango b'itsinda abajyamugambi Genda neza n'imbogamizi tugira urana nko gukora amajerekani tuvuge iyo gusukura centre yose n'amazu y'abaturage n'ibintu bigoye umuntu agenda akora wende ijerekani imwe ariko tubonye nk'imashini dufasha gukora vuba byarushaho kugenda neza icyo gihembo rero twebwe turamutse tukibonye nk'abajyamugambi twakwagura ibikorwa byacu uruganda rwacu rugakomera kuko twarasa ku ntego tugura iyo mashine niyo y'ingenzi tubabaje ikindi tukagura nk'amagara abiri nabuze ku buryo byadufasha kujya dukora ibintu ku gihe ntabwo rero nasoza ntashimiye AEA Rwanda yadushingiye itsinda nashimiye kandi n'ubuyobozi bw'akagari butigeze bubihakana ngo busubize AEA inyuma bukadushyigikira byadukoreye ibyo badukoreye byose nko kuduhamagara duhiraka nashimiye kandi MTN n'umuterankunga wa kino gikorwa nkanashimira n'ubuyobozi bw'umurenge budushyigikira mu bikorwa bitandukanye nkashimira kandi byimazeyo perezida wa repubulika waduhaye ijambo twari twanditse